Mwaramutse mwese mwiriwe bitewe n'igihe tugezemo, mugire amahoro y'Imana. Uyu munsi nifuje ko tuganira ku gikakarubamba, ubukwira ubwiza bwacyo cyakagombye kuba aricyo twahereyeho. Nyabuna buri muntu wese ubishoboye yatera igikakarubamba kubera akamaro gifitemo amaminero, gifitemo amavitamine menshi cyane yadukiza ku bibazo byinshi no ku ndwara nyinshi zo mu mubiri, cyane cyane ku bamama. Abamama rero bagikoresha usanga ari ku ruhu arimo imbere bamererwa neza rwose. Ni inshuti yacu, hagombye kubigira inshuti yacu. Ni ukuvuga ngo rero yoroshya uruhu, ikoroshya uruhu rukanyaraye, uruhu rutamerewe neza cyangwa se wishwe n'izuba, kukisiga uruhu rurongera rukagarura umwimerere warwo. Ni nziza kandi mu gukira inkovu kuko iragufasha niba uri kwivura inkovu, birafasha cyane. Ivura uruhu ibyarwangije, niba uruhu rufite ibintu rwaciyemo bikaba byarwangije birarufasha. Irafasha kandi mu gihe kugira ngo uruhu rudasaza, ikorohereza imibiri ifite ibibazo, ama-eczema, psoriasis, acne, kandi ikagabanya amaribori ikunda ku bamama babyaye bafite ayo maribori. Kujya kuyikoresha birabigabanya, n'ibintu byorohereza. Ni ukuvuga ngo rero rimwe mu cyumweru wabonye akanya wabigerageza ukareba, ntabwo ukaba ari we watubwira uko byagenze, ariko ni uburyo bwiza. Ubundi hari byinshi bagura kugira ngo bakore izo masike, ariko usanga ntacyo bitanga cyane, ari kirengeje kuba wakikoreshereza iyo kafe, igikakarubamba wabona, ndetse n'amavuta ya kuku ugashyiramo, ariko si ngombwa cyane. Igikakarubamba na kafe byonyine birahagije kugira ngo biguhereze uruhu wishimira. Ugasabwa guhozaho kuko iyo ubikoze rimwe ukarekera ntabwo byahoraho, ariko iyo ubikora rimwe mu cyumweru biba bikenewe. Byitwa kwisura, ukaba uri kwihereza ubuzima bwiza mu gihe kizaza, utarinze guca mu bindi bikoreshwa kwa muganga, ariko usanga bigira ingaruka, ndetse cyangwa byagira ingaruka no ku ikofi yacu, bikatumaraho amafaranga, kandi tubyifitiye mu rugo iwacu. Ibyo twakoresha bikadufasha cyane, ndetse navuga ngo bihagije, ku rugero ruhagije. Mwumva rero nibyo ngibyo, mubigerageze muzatubwira. Ikindi kandi nasabaga kwiyandikisha muri benshi, kugira ngo mu kwa 9 tombora dutegereje tuzabashe gutsindira mixeri, udukino natwo tujya tuba twiza. Nkuko turi hano dukoze umuryango, twakora ako gakino tukishimira, kandi uwajya abasha kugira icyo atombora, kuko ni byiza cyane. Akamiseri ni keza, wakabona ufite akandi wagaha undi mu kado. Nuko rero muboneke muri benshi, mwiyandikishe, mukande kukazogera kugira mujye mubona amanotifikasiyo, ubundi tugira amahoro, turambe ubuzima bwiza, amahoro.